bavandimwe na none meje gahunda yacu bitseho ni iki cyakabije cyari gisigaye kuri stroke y'indwara yo kuvira imbere twabonye reka turebe iki gisigaye kugira ngo tuyumve neza tuyisobanukirwe tuyumve tuyisobanukirwe turangize ibibazo byari bisigaye bitatu twashubije bibiri bibanza tugiye gusubiza bitatu byari bisigaye stroke indwara yo kuvira imbere akenshi kuvira imbere mu bwonko ikibazo gikurikiyeho ni gutumenya ko umuntu yagize stroke ni ibihe bimenyetso hanyuma ikindi kibazo ni izihe complication ni izihe consequence ni izihe ngaruka iyo umuntu yayigize ni izihe ngaruka kuri we ku giti cye ku muryango we cyangwa se ku gihugu muri rusange ingaruka za stroke noneho stroke tugomba kumenya neza uko ivurwa tukiga n'uko yakwirinda niba bishoboka ikibazo cya mbere rero tugomba kwibaza duhereyeho ni iki kikubwira ko umuntu yarwaye stroke niba mwibuka mu gice cya mbere twabonye ko umutwe ubu ni ubwonko turabubona ubwonko twabonye ko buri gice cyo ku bwonko gifite ahantu gicunga imikorere yawo urabona nk'uyu ni umutsi ni umwakura uhita umwakura uri ku kaguru uturuka ahangaho ukagenda ukazazamuka mu rutirigongo ukazamuka ukaza ukagera mu bwonko hejuru ni ukuvuga ngo ikibazo kibaye hano mu bwonko hejuru byanze bikunze bizagira ingaruka ku kaguru noneho rero niba kwa kuva havuye cyane hakaba huzuyemo amaraso menshi cyangwa se hakaba hangiritse mu buryo runaka ntabwo hazapfa ikibazo cyo kutumva umurwayi ashobora kujya muri koma ashobora kuza ari kuruka cyangwa se afite umutwe ukomeye cyane bikunze kugaragara cyane iyo umuntu afite stroke yo kuva cyane kuva amaraso mu mbere akenshi rero atangira no kugira ibicuri akaba yakwikubita hasi akarerembura agatangira kuzana ubufuro stroke ikunda itera icyo kibazo nayo iragitera nubwo ibicuri bishobora guterwa n'impamvu nyinshi ikindi ubasha kubona ni nk'ibicuri cyangwa se ibicuro nabyita ibicuro cyangwa se ukabona akaboko akaguru umunwa se igice runaka cy'umubiri cyabaye cyangiritse aho ubwonko buko bucunga hangiritse ugasanga havutse ikibazo cy'uko urwo rugingo rudakora nibyo bita paralisi tujya tuyumva bayivuga icyo gice hanyuma ugasanga rimwe na rimwe ntashobora kuvuga cyangwa se akaboko intoki zikagagara cyangwa se ntabashe gusohora ijwi nyine ubundi akabagira ikibazo cyo kuba yareba kureba bikaba ikibazo bitewe n'igice cyangiritse cyo ku bwonko hejuru ibindi bimenyetso bikunze kugaragara tubirebeye mu ifoto niba bitewe n'igice cyafashwe n'ubunini bwacyo hari nk'igice gifatwa ugasanga umuntu yagagaye ukuboko kumwe ukuboko kumwe mu ndimi z'amahanga bakita monoplegia mu gifaransa hanyuma yaba yagagaye ku ruhande rumwe gusa ni uruhande n'hemiplegie hanyuma yaba yagagaye amaboko gusa cyangwa amaguru gusa ni diplegie ingingo ebyiri zagagaye ariko hakaba n'igice ingingo zose zigaga umubiri wose iyo rero bamujyanye ku ifoto bakora iyo bita city scan ngayo amafoto nk'uko agaragara bitewe n'igice cyafashwe bagenda babiha amazina bitewe n'uko igice kigenda gifatwa n'aho cyafashwe abaganga babyize babisobanukiweho neza bahita bakubwira bati iki gice nicyo kirwaye urugingo rwe ruri bwangirike n'ubwonko nuko rero iyo ukurikiranye neza kunanirwa gukora kw'ingingo bitewe n'imyakura yagagaye bishobora guterwa na bimwe mu byo twabonye ya yindi stroke iterwa no kuziba k'umutsi cyangwa se wenda byatewe no kubwonko hejuru nk'ubu amaraso yaviyemo menshi ari hagati y'igufwa ry'inyuma n'ubwonko uko ava ari menshi agasunika ubwonko dore ngibi ku ifoto uko biba bigaragara biragaragara ko amaraso yuzuyemo iki gice cy'ubwonko urabona ko cyabaye gito cyane byanze bikunze rero bigomba kugira ingaruka aha rero nubwo umuntu aba yaviriyemo nibyo bita sabujiro hematoma harimo amaraso menshi yasunitse ubwonko ikaba rero yateza umutwe ukomeye cyane umutwe ubabaza cyane rimwe na rimwe iyo uri gusuzuma umurwayi usanga n'ijosi ryagagaye
hari n'ibindi bimenyetso ushobora gusuzuma muri kumusuzuma ukabibona. Ibyo ni ibintu bigaragara iyo ubwonko ubangamiwe. Bikunze gukorwa njye mu buryo bita CT scan kunyuza mu byuma, hanyuma iyo banyujije mu cyuma rero bahita babona nk'iyi. Nk'uyu n'uwavuye noneho amaraso yo yirukankira mu bwonko mo hagati. Mo hagati nta nubwo bikiri ku ruhande, bikiri hagati y'ubwonko n'igufwa. Rero iyi ni iyi ngiyi iyo bayita amaraso ikinonko cyaragiye kiravura cyangwa se kirembye gifunga umutsi wagaburiraga ahangaha bituma amaraso atakihagera. Dore ngo iki kibazo hari n'ibindi bizamini bikorwa nka MRI cyangwa se bagakora imitsi kwiga uko imitsi ikora, barabyiga nabyo bakabyerekana bakerekana aho ikibazo cyaturutse. Hanyuma ibindi bizamini bishobora gukorwa kugira ngo bavumbure ikibazo bareba uko umutima ukora. Ibuka ko twavuze ko hari ikirenzi gituruka ahantu kure, kikaba cyaturuka mu mutima cyangwa se kigaturuka ku maguru hasi. Icyo gihe rero bashobora gukora ikizami cya ekogarafi, ekogarafi mujya muyumva, ekogarafi yo ku mutima, cyangwa se bagakora ekogarafi y'agatuza yinjira banyujije mu muhogo. Ubwo ni ibizami byinshi bikoreshwa kwa muganga, umuntu yabimenya yahageze babimwereka. Rero iki kintu cya kinonko navugaga cyangwa se ikirenzi gishibuka ahantu cyaba giturutse nko mu mutima ahantu umutima w'ibumoso, ubwo nuvuga ko umutima amaraso ahita yirukanka akagenda akazabijyana niyo abinyuza muri mutsi bita aoru, umutsi munini usakaza amaraso mu mubiri wose. Cya kinonko cya kirembe kikirukanka kigafunga ahagombaga kugaburira ubwonko. Ikindi kibazo gikunze kwigwaho ni uburyo amaraso y'umuntu avuga. Amaraso y'umuntu yagombye kuba ari ku rugero rukwiriye, atavura cyane kandi atanafunguye cyane ku buryo yirukanka ari nk'amazi. Hari urugero rubi ruri mu ayeni mbese amaraso agomba kuvuriraho. Iyo rero umuntu afite indwara ituma amaraso avura cyane, yumvikane ko no kuzagira bya bibumbe by'amaraso izo ngorane zifite kurusha abandi. Dore cya kizami twavugaga kindi bashobora gukora, kwiga uko elektrisite y'umutima ukora. Ikizami bagukwira ku gatuza bakareba niba umutima hari ibibazo ufite, niba ariyo ntandaro ya bya bibumbe by'amaraso bijya guteza ingorane. Ibindi bizami bakora muri laboratwari iyo bajyanye umurwayi basaba gupima isukari. Kubera ko gupima isukari mu maraso bavumbura niba umuntu afite diyabete. Diyabete ifite isano rikomeye rya hafi, cyane na stroke. Ifitanye isano kimwe na hypertension cyangwa se umuvuduko w'amaraso wo hejuru, bifitanye isano cyane ikomeye na stroke. Diyabete tugomba kuyiga nayo vuba aha cyane, tukamenya ibyayo kuko ibangamiye benshi. Dukwiye kuyiga tukayisobanukirwa, tukamenya uburyo tuyirinda. Ni indwara ibasha kwirindwa kandi ikaba kontrole. Bakareba imyunyungugu iri mu maraso uko ingana, niba hari ikibazo bitera, twavuga ikibazo cyo kubura kw'amaraso, tukigwa umwijima uko ukora. Umwijima ni urugingo rukomeye cyane mu mubiri w'umuntu, kubera ko hari amaproteyine menshi umwijima utunganya yashobora gutera ikibazo cyo kubura amaraso cyangwa se ntakure. Umwijima kwiga ibyawo ni ingenzi cyane. Ubundi bakareba amaraso yose muri rusange niba ingirangingo zuzuyemo ziri ku rugero rukwiriye. Iyo rero zitari ku rugero rukwiriye hagiye guteza ingorane. Hanyuma rero ukareba niba nta zindi ngorane z'ibyo bita inflammation yaba afite. Ibi ni ibizami bikorwa muri laboratwari. Noneho rero ingaruka tugomba kwiga za stroke. Ingaruka ya mbere duhereyeho ni indwara y'igicuri. Ubwonko bwarakomeretse kandi ubwonko nibwo bukontorora niyo guverinoma nkuru y'umubiri w'umuntu. Iyo rero twavuze ko buri gice ku bwonko gifite igice gikontorora cyangwa se gihagarariye ku mubiri w'umuntu. Niba ari igice gishinzwe akaboko kakagaga, sobanubwire yuko niba ubwonko bwarababaye uzagira ibicuri. Ni ibintu bishobora guhoraho, bisaba rero imiti ihora igabanya umurego w'ibyo bicuri. Twibuke ko mu bwonko harimo elektrisite, twarayibonye mu gice cya mbere. Iyi elektrisite rero iyo itari ku murongo neza ihora yohereza kurusiri. Ikindi gikomeye ku kibangamira abarwayi bagize stroke, niba yafashe umubiri ku buryo atabasha
kwinyagambura cyangwa se kugenda agahora aryamye mu buriri azarwara ibisebe ibisebe by'uko aryamye mu buriri aryamye aho washyize urugingo ruka amaraso akarinda hashira hakuma akarinda haza kubona umusonga kubera iki ntabwo kibasha kugenda umugabo agomba gukoresha ingingo akaba yakorora ku giti cye niba ingingo ze zituma adakorora ku buryo ahumeka neza infection zizaza cyangwa se imisonga izatangira ashobora kugira amazi mu mutwe akagira amazi mu mutwe atarateguye ikindi gikurikiyeho ni imikaya ye ikagagara urareba niba umuntu atabasha guhuga guhaguruka ngo agende akore imyitozo ngororamubiri agende imikaya iragagara ingingo zikagagara cyangwa agahora arwaye umutwe udakira ibyo ni ibintu bigomba gusuzumwa hanyuma bikirinda ikindi gikurikiyeho ni kugira indwara zo mu ruhago mu myanya iyobora inkari kuva mu mpyiko kumanuka infection cyangwa se mikorobe ziratangira zigakura kubera iki ntabwo umurwayi agikora imirimo isanzwe cyangwa akagira ibibumbe by'amaraso za ibirenge bigenda bikaba byakwirunda cyane nko mu maguru kubera iki ntabwo umurwayi agikora imyitozo kuvuga bikaba ikibazo bitewe n'igice cyafashwe cyo kubwonko ntabashe kuvuga amaraso twabivuze yuko ashobora kugira ibirenge nyine akomeza guteza ibibazo kubera kutagenda ashobora kurwara indwara yo kwiheba no kuba yagira umwaga urareba umuntu niba ari mu nzu wenyine yaramaze kumenyera kubana n'abantu icyo gihe indwara yo kwiheba ishobora kumutera kandi n'indwara iremereye cyane iteza ibibazo byinshi cyane muri iki gihe hanyuma imitsi rero twavuze ko imikaya ishobora kugagara igateza ikibazo ubwo byose ni ibintu bigomba kuvurwa bikitabwaho kuyivura rero no kuyirinda hari abantu b'abahanga cyane bashinzwe kurwanya stroke muri bo hari abaganga babaga indwara z'imyakura babaga mu bwonko ariko hakaba n'abandi b'aba specialiste bashinzwe kwiga uko imyakura ikora hakaba abandi b'aba specialiste b'imyakura ariko bakiga no gufotora bakakwereka bati iki nicyo kibazo abakora muri Suez Intensive ni hahandi bajyana indembe zikabije cyane hari abantu rero baba barabiminujemo baba bashinzwe kumenya uko bafata abo barwayi hanyuma nyuma yaho abarwayi bamaze kuvurwa hari igihe bajyanwa aho bajya gukorerwa imyitozo ngororamubiri hari abantu abainfirmieri abafasha b'abaganga bafite ubuhanga bukomeye cyane bakunze gufasha abaganga mu gutuma umurwayi akira vuba vuba hanyuma hakaba n'abantu rero b'abahanga cyane mu mirire ni ibihe biryo umurwayi agomba guhabwa bituma agomba gufashwa vuba vuba byihuta rero mu yindi miti bajya bakoresha cyane nk'iyo bohereje umurwayi muri Suez Intensive cyangwa hamwe indembe zikabije uyu muti barawukoresha cyane ubwonko bukenera oxygen twarabivuze oxygen ni ikintu gikenerwa cyane baba bagomba kureba niba nta muriro afite twavuze yuko ibibumbe by'amaraso bitesha ikibazo cyane aho kugira ngo akomeze agire ibindi bibumbe bamuha imiti irwanya ko ibyo bibumbe bikomeza kwibumba ngo biteze ikindi kibazo hanyuma hakaba n'imiti banyuza mu mitsi bakomeza bakamuha imiti harimo na za antibiyotike hanyuma bakareba isukari mu maraso ni ingenzi cyane twabonye ko diyabete ifitanye isano na stroke kureba rero isukari mu maraso cyane ko umurwayi aba aryamye atava aho ari ni ukumenya uko umubiri we umeze tukareba umuvuduko w'amaraso bakagerageza kureba niba umuvuduko w'amaraso uri ku rugero rutunganye atari hejuru cyane kandi atari no hasi cyane hari urugero ruba rukwiriye mu miti rero bakoresha hari imiti batanga igenda ikajya kurwanya bya bibumbe twabonye ko niba ikibumba ariyo soko y'ikibazo ni ukujya kugishwanyuza hari umuti bohereza rero kandi ukagishwanyuza ku buryo aho umutsi wari wafunzwe ukaba urafunguye hari umuti w'ingenzi bita spirine cyane utuma amaraso agenda neza mu mubiri akarinda yuko amaraso avura hari igihe umurwayi bamusezereye bamubwira ko azajya anywa uwo muti akanywa doze ntoya cyane atari ukunywa ibinini byinshi hari ukuntu baguha agace gatoya kazajya kagufasha buri munsi uyu n'undi muti wongeraho rero dipiridamol akaba n'indi irwanya yuko ingirangingo zishinzwe kuvura amaraso zigenda zikibumbira hamwe bagatanga imiti ibirwanya
uyu nawo n'undi muti ukora nk'uko aspirin ikora iyi ni imiti batanga iyi foto imwe yo kubibutsa yuko igihe stroke yabaye Kenya aya maraso bagomba kuvanwamo ntakora ahangaha babandi twise ni neurosurgeons cyangwa se abaganga babaga mu bwonko nibo bakunze gukoresha ubwo buryo bwo kuvura bafungura ubwonko bagafungura ari no gufuka bakavoma no maraso bakongera bakagira gute bagafunga dore ng'uyu aho yabazwe urabona ko igufuka barikuraho kugiraho riri maraso bayakuyemo barongera bafunge nibamara gufunga igufuka barisubizeho noneho bongera bapfundikire n'uruhu nibyo bita gufunga ubwonko bagakuramo amaraso bagakuramo ikirembe cy'amaraso bakagikuramo amaraso bakayakuramo bakurikije bakoresheje nyine kubaga ntako iyo rero barangije ya mitsi yavaga bahita agenda bakayifunga niba hari umutsi wavaga bakawufunga umurwayi agataha ahumeka umutwe ukaba uroroshye hanyuma akazakurikizaho indi ubundi buhanga bwo gufasha umurwayi kumufasha gukora imyitozo ngororamubiri agakora imyitozo nyine akigishwa kuvuga akongera agasubizwa mu buzima busanzwe akamukorera ku buryo agezwaho ibyo akeneye gushyikirizwa niba kandi afite ikibazo kibangamiye ibitekerezo bakamufasha kandi na babandi bakomeza kumufasha kugaburirwa ibiryo bikwiriye bihuye n'uburwayi bwe ibyo ni byo bikunze gukurikizwa inama rero itangwa cyane ku bantu batararwara stroke abantu batararwara stroke turi kwibanda noneho mu kwirinda tugiye kwibanda mu kwirinda tuvuge tuti mbere y'uko inaza ni iki njyewe nkanjye nkwiriye gukora umubyibuho ukabije ni ikibazo gikomeye umubyibuho ukabije hari igihe tuziga ni ibiro bingaho umuntu akwiriye kugira akurikije uburebure bwe n'ibihe ibyo tugomba kubyiga kuko ari ingenzi cyane umuntu agaharanira kugira ibyo biro iyo rero afite umubyibuho ukabije kugabanya ibiro ni ikintu cy'ingenzi gikomeye itabi twabonye ko bigenda rikangiza imitsi imitsi imaze kwangirika cyane cyane mitoya yaba iyo mu bwonko yaba iyo ku mutima cyangwa se no mu mpyiko imitsi irashwanyuka iyo ishwanyutse rero ubwo stroke baje ntakora diyabete niba twabonye ko ifitanye isano na stroke diyabete ikwiriye kuvurwa ikaba kontorore ikaba iri ku rwego rukwiriye isukari mu maraso igahora iri ku rugero rukwiriye imyitozo ngororamubiri ni iya buri wese buri myaka kuva ku mwana kugeza ku muntu mukuru nta muntu utemerewe gukora imyitozo ngororamubiri umuvuduko w'amaraso ugomba kuvurwa hanyuma ugahora uri ku rugero rukwiriye nta kundi wabimenyerewe keretse ugiye ubipima bisanzwe niba hari nk'indwara y'umutima itera umutima gutera nabi ubwo umutima ugomba kuvurwa byanze bikunze ku bantu bafata ku kayoga inama ni ukunywa mu rugero byaba ngombwa byaba na byiza ahubwo umuntu akaba yagira gute akaba yarekera kunywa icyigishwa cyacu rero kigeze aha ngaha turayirangije tunyuzemo muri make mu magambo makeya igihe muzamufite ibibazo mujye mubibaza dukomeze twungurane inama kandi n'uwaba ufite rwose icyo yongeraho ajye akomeza abyongereho umugambi tuzawukomezaho kugenda twubakana dufatanya mu kubaka imiryango yacu mu kubaka afurika yacu murakoze murakarama tuzakomeza dufatanye uko bizajya bidukorera